Nta kindi ziguhereye. Ndabizi ko Abanyarwanda iyo tubaha amafaranga, jewe nyahaye mubyara wanjye, muzajye mugenda mugure ibintu. Nawe nari mfite umugore tubana, najyaga nsenga mbwira, mbabwira ngo iyi Mana ntabwo yaduhaye amatwi twumvisha, ngo ntabwo yaduhaye umunwa tuvugisha, ngo yo ngo iwirime irabifite. Jewe najyaga yiga ngo sinshaka kuzashaka umugore umuvana mu ntara, ndayiga ngo kandi sinshaka kuzarenga akarere kamwe ngo ngende gushaka mukanda. Nicaye mu byifuzo ku rusengero, haza umukobwa usumba, ariko nashatse niba bari kureshya hano. Cyakoze mushobora kuba mureshya, tuzamwirebe. Imana icyo gihe ndi kuriyibwira, nanicaye mu byifuzo, ndavuga ngo umuntu uzashakwa n'umugabo w'umukozi w'Imana, bimubwira uko ndavuga ngo ni icyo cyo ngo nyine bizaba bazigaruka ku ruhimbi, niba ari pasitori, niba ari umuhanuzi, niba ari iki, simbizi. Aragenda hari kuwa kabiri, ndabyibuka, amaze kwigendera sinanafashe nomero ye. Aba twari twicaranye muri iki cyifuzo baratangira ngo: "Nesa, fata nomero y'uwo muntu, wenda ejo byaza kugemana." Jewe niba ari Yesu wavuze, yishakira igihe. Jewe iyo Imana ivuze ikambwira ngo nkuze iki, nzi ko ivuga mu buryo butandukanye, ariko mu bintu bya mbere nemera ijambo, kabiri nemera ikintu cyitwa inzozi. Jye navangirwa, nawe wavangirwa, ariko ibi bintu uko ari bibiri, inzozi, jyewe inzozi zigiye zikagaruka mpita ko zifite impamvu. Nk'ubwo njya gukora ubukwe, nari maze imyaka 15 ndose inzozi z'ubukwe, mbwibonera gutya, zyaranze kuva mu mutwe wanjye biba bigaruka. Ndangije rero nibwo umugabo muzima nabimubwiye gutyo, maze kubimubwira umukobwa muzima arangije aragenda. Bukeye barambwira ngo ni wowe ubwira iteraniro, ugafata umwanya ukihanisha abantu. Nyagasani arankundira, ariko arankundira, abantu aragenda bafata imitima yabo barihana. Bamaze kwihana, imereza mikoro wari uyoboye, ndavuga ati: "Akira mikoro," ati: "Shyira abantu mu guhimbaza." Nafashwe n'umwuka, arancunda, arancunda, mpita nirukanka mu bantu manura. Icyo gihe ishati nari nambaye yari umweru, naragenda tuha numva kwifasha. Ndangije ndagaruka nza kwicara. Uruhande rwanjye hari umugabo n'isadoye niwamwambaza, ahita ahaguruka arikaraga, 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 ahita afata ku rutugu ku ishati gutya, aranjyana, aramfatisha ku muntu w'umubyeyi, arambwira ngo: "Umugisha wawe mu gusengera abantu, nubona nawe gusengera abantu uzabe ukomeza umugisha." Ahita amuvaho, aranyirukankana, njyana inyuma. Ngira umugore we ufite naturelle nyinshi cyane, nawe arawusokoza ugasanga abaye nk'aba bantu, nawe agira umusatsi mwinshi, nanjye ati umusatsi wagiye ugabanya. Ariko nyine icyo akunze nawe ni nda wamwumvise nyuma ngo nibwo bwiza bw'abagore. Hey. Ndangije ndabyihorera. Ndangije uko amufashe gutya, ahita amuhagurutsa, nanjye afashe gutya, aratuzana, aduhagarika imbere gutya ku ruhimbi, aravuga ngo: "Ndi Uwiteka Imana." Ubwo akibivuga, uwari uyoboye kiraho mikoro atera amakorasi kugira ngo ibyacu hatagira umuntu ubyumva. Arangiza avuga ngo: "Ndi Uwiteka Imana ibahuje, ntawe muziranye, mugende mubwirane ibyanyu, musengerane." Avuga ngo: "Wa mukobwa, umugisha wawe uri mu bitugu by'uyu musore, nawe wa mukobwa, wa musore, bikeneye biri kuri uyu mukobwa." Nawe ati kwa mu mutima ati kwa jina la Yesu, uyu muhanuzi n'uyu mukobwa baraziranye cyangwa ari bataziranye, ni umushima yabibwiye. Mpita gufata iminsi 3 ngenda birambiwe. Umunsi wa mbere ndawusenga nirwo nkararayo. Umunsi wa kabiri haza umukecuru uvuye mu rugo kwinjira, arambwira ngo: "Akira 1000." Imana irambwira ngo ikora kuko amafaranga avuye hanze, kandi urimo ushaka kwepa ni wa mugore wawe. Mpita mvuga ngo ndatashye, ariko nubwo naje nzi kuvuga ariko ukavuga kabiri kandi ukavuga gatatu udatunga kurushaho, ndashaka kunyisubira. Ndangije ndaryama. Uko nakaryamye mu nzu, mpita mbona umushumba unyoboye ajya mu mwuka, avuga mu ndimi, avuga amazina ya papa na mama, ahita avuga ngo: "Ndi Uwiteka Imana ivuganye nawe, wimukwepura mwebwe nzagora mugisha." Rero akanabuza kugira ngo umubwire ngo ugirire Imana icyizere, kuba yaravuganye nawe nubwo byaba bitinze. Humura, niyo yavuze kandi izakora. Ikizakubwira ko Imana yavuze, uzajya kwa Bernard avuge, ujya ku muyobozi asubire ibyo Bernard yavuze. Imana ivugira ahantu hatandukanye, mu bantu batandukanye, kandi ikagaruka ivuga kuri bya bindi. Ariko niba uzi guhanurwa n'umuntu mwaka ukomeza kubwira bya bindi, menya ko atari Imana. Yego, niko bimeze. Imana idahindura ntabwo ibaho. Uzagira usizi wiratera imwana ati riririririri, ati jewe ndi Uwiteka ryongereye ko nzakugira uruku. Nibyo. Ugende ujye i Rwamagana yongere usubiremo. Usubire mu byaha. Amen. Eliya rero nibwo yaje ngo ageze aho Abisirayeli basengeraga Imana, ngo binjire basanga ni ikivunge, ngo yitegeze ngo arebe, ngo asanga basengeraga Imana, ngo asanga hateretse Bali na Ashera, ngo atega amatwi yumva uko basenga, ngo ajye barakurangabana n'umwami w'Abisirayeli Ahabu ngo nihagaze. Ngo Eliya ngo yumva ukuntu bari gusenga, yumva bitandukanye n'uko Imana bayisengaga, ngo yumva uko bari kuvuga, ngo ahita avuga ati bitindi gasani byaje guhagarikwa aho Imana yakoreraga, yakizaga, aho Imana yakizaga diyabete, igakiza kanseri, igatanga urubyaro, igaha abantu, igakora ku cyaza, ikicazanya n'ibikomangoma, hanyuma Imana yatangiye akazi, igatanga kwambara no kurya abantu batararyaga. Ni gute hakomeza gusengerwa ibigirwamana? Ngo ahita ahangara umwami w'Abisirayeli, ngo Ahabu, ngo arambwira ngo kuko mwaretse gukorera Uwiteka Imana, jewe Eliya najwi yari yumvise, nta nubwo bibiri twereka ko angana aho yari umuhanuzi. Ngo Eliya ngo ahita ahangara, ngo arambwira ngo jewe negetse ko nta mvura izongera kugwa muri iki gihugu cya Isiraheli imyaka 3 ndetse n'amezi 6. Ngo Ahabu ngo ahita amuhera ku birenge. Bibiliya ivuga ko Eliya yari umugabo mugufiya warangagwa n'uruhara ndetse n'imwenya, kabiri yakundaga gukenyeza imishumi. Ngo Ahabu ngo ahita amuhera, ngo aramwitegereza, ngo aramusuzugura, ngo amusuzugura, ngo mbese ibyo ubitegetse mwana? Erega ngo uko utabyemeye n'ikime ndagitwaye ndakijyanye, ngo ategeke kwita umufuka. Mwuka we yatumworeye ibintu byiza. Imana ifite ivuga ngo Eliya, nubwo amapfa azatera, ntabwo nemera kuzapfa, kuko umbere y'umumaro umuhore ikintu agomba gukora. Imana ngo ihita imuterura, ngo iramujyana, imujyana ku kazi ka Kereti. Ngo Kereti habaga y'amazi, habaga n'ibikoro. Ibi bikoro bababwira, Bibiliya ivuga bari abanyamahanga baguraga amabuye y'agaciro, bajyaga bakunda kwanyura bitambukira, ngo bahanyure bakajya banyura, ngo bakaza bafite inyama n'umutsima, ngo bagahereza Eliya, ngo akarya akanywa, yamara kurya akanywa kuri ya mazi. Mbabwira ngo iyo ubereye Imana uw'umumaro wo mu gihe cy'amapfa, abandi batarya irakugaburira, abandi batambara irakwambika, abandi bakwishyurira irakwishyurira, babuze minerivare z'abana kubera ko ibera umumaro irakwishyurira, uburwayi bwaje nta mituweli ufite iravuga ngo siyemera kurwara, igafata uyafite akaboko tugende muri perezida. Amen. Ngo Eliya ngo arangije ngo aravuga ngo ndetse ko nta mvura izongera kugwa, ngo ahabwe ari gutegereza gupinga, ngo uko Imana amujyanye kuri ako kagezi, ngo aragenda arahaba, ngo imvura iragenda irabura mu gihugu cya Isiraheli, ngo umwaka umwe urarangira, 2 irarangira, 3 irarangira, 6, ngo ahabwe baravuga ngo ariko abantu banjye ko bari gupfa umusubirizo, inka ko zarishaga ubwatsi bukaba bwarumye nazo nkaba zumiye mu biraro, ni iki nakora? Ngo ahita abwira Obadiya na bagenzi be ngo nimuce amajyepfo n'amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, mushakire wa mugabo ategetse ko nta mvura izongera kuba muri iki gihugu. Ngo Obadiya ngo aragenda, ngo agera ku kagezi aho Eliya yari yicaye, baramubwira ngo databuja arakudutuma. Ngo Eliya aramubwira ngo genda umubwire azaza. Umva umukozi w'Imana wifitiye icyizere cyakorana, ngo ahita amubwira ngo genda umubwire azaransanga, yirengagiza ko ari umwami, ahubwo ahita agaciro, aha agaciro kemuhamagara. Ngo arangiye ngo aramubwira ngo genda umubwire azaransanga hano. Ngo Obadiya ngo aramubwira ngo nindamuka ngiye mwamubwira ko nakubonye akaza akambura akakubura aranyica, kandi niva aha ngaha wa mwuka wawe uhera uba kuri wowe uraguterura ukujyane, kandi naza akakubura arahita. Ngo Eliya aravuga ngo nkurahiye ubugingo bwanjye, nuramuka uje ukambura ubugingo akakwica ubugingo bwawe, Imana izagumbaza. Ngo Eliya ngo aragenda, Obadiya aragenda ngo azana Ahabu. Ngo Ahabu ngo akimara kugera imbere ya Eliya, ngo aravuga ngo mbese ni wowe Eliya wateye Isiraheli akaga n'amakuba bingana gutya? Ngo aravuga ngo ntabwo ari jye wateye Isiraheli akaga n'amakuba bingana gutya, ngo ahubwo ni wowe n'inzu ya so, kuko mwaretse gukorera Uwiteka Imana mukagenda mugakora Bali na Ashera. Ngo aravuga ngo numirira abantu ba Bali, numirira Abisirayeli turi ku rusozi Karumeli bose uko bangana, kandi numire abahanuzi ba Bali 400 tuzamuke duhurireyo, unumire n'abandi 450 ba Ashera uko basangira ku meza y'umwami Yezebeli, duhurire i Karumeli. Ngo Eliya ngo amaze kugerayo niyita ku bwinshi bwawe. Ibigeragezo bijya bigutera urwego nuko ari byinshi, iyo turi kumwe nayo Ni inyembaraga, ni inyamaboko. Nivumbuka izavumbuka nk'intare y'ingabo, ifata mu cyico nita ku bwinshi bw'urukundo. Hari igihe Imana yajyaga imbwira ngo nzakugirira neza, nakuvuga ko najya mva ku ruganda rwa purasitike mu Gatenga ku rusengero, nkazana rukonkobora n'amaguru nkasura n'ayandi, nkumva bidashoboka. Nakuvuga ko hari igihe najyaga nsanga iminsi 3 nkararira amazi, ariko uyu munsi nibwo baba 30 ntibazi iwanyu ngo bagende batariye hano, basha ko bamara icyumweru cyangwa bahakora. Zirimo muri bamwe. Icyo ngusabye ikorere neza ubundi usure. Bibiliya ngo kubaha Uwiteka Imana niyo kugira umutima unyuzwe bivamo iki? Ariko kuyibera ab'umumaro no biranze, mwagerageje. Nitwere kwibera ab'umumaro ko twambaye amatise n'ibitambaro, none twere kwibera ab'umumaro ko turi cyane. Imana igukeneye kuri tere, igukeneye aho utuye ko bibera umumaro, igukeneye mu kazi bagutetsemo baguhaye. N'ahangaha rero tuzakumenya ko ukijijwe. Uwakureba ntabwo yamenya ko udakizwa kuba uteze agatambaro, wambaye itise nk'abandi ntabwo wambaye ubusa ntiwapfokese. Mbibutse ko ari imbere haza Imana iraza kugama ibe nk'ikizu, irugama ku bantu bayo kuko bayibera ab'umumaro. Cyangwa nabwo abantu ngo niba ari igisirikare cyubatse nabi umunsi wa none, ni igisirikare cya Yesu. Uragera mu bahanuzi ugasanga batunze abagore bagera muri bangahe, wagera mu banyamasengesho baririmbyi ugasanga afite umugabo ugomba kumuhahira n'ugomba kumugura igitenge. Kandi twagera hariya ati tuzajya mu ijuru ryandi rya Basu, rya Kamonyi, n'irya Gasozi, n'irya iri juru riratwaramirwa, muyisenge mubizi n'intwara zigishamo imbaraga. Pana kuza hano ngo tujya gutera waraza. Amen. Ngo Eliya ngo abwire, baragenda ahagara imbere y'abahanuzi bose, abantu bose mu iteraniro, ngo arabanza abacisha amaso, ngo abwira Abisirayeli ngo arababaza ngo muzageza hehe guhera mu rungabanga. Ngo arangije ngo arababwira ngo yemwe abazi ko Imana yacu ari Imana ikora, ari Imana isezeranya igasohoza kandi ikaba ko ishoboye, ikiza diyabete, igakiza kanseri, ikakiza sida, nimwigire hino. Kandi abazi ko Bali na Ashera ariyo Mana ishoboye, namwe mugende muyegere. Ngo ajye kubona abona ikivunge cyinshi cy'abavugabutumwa, abahanuzi, abaririmbyi, abahanuzi, abapasitori ba kirusi, ngo abona baragiye bahagaze iruhande rwa Bali. Niko tumeze uyu munsi wa none. Benshi turi kubivuga byo ku munwa, ariko kwitunga umutima birabuze. Amen. Amen. Bajye kubona babona bagiye. Mbibutse aka kantu: aba bahanuzi ba Bali n'Abashera ntabwo ari abo Ezabeli yari yarazanye mu majyambere. Yazanye ibigirwamana bibiri, Bali na Ashera. Ariko abo bahanuzi ba Bali n'Abashera bari abantu bari barigeze kumenya ko Imana igira neza, ahubwo babonye gato itabonetse baravuga ngo Bali na Ashera hari ukurya, hari ukwambara, hari ukubona amazu. Bahita bavuga: "Reka tujye mu ruhande rwayo. Twebwe ntabwo dutegereje Imana yadusezanyije imyaka myinshi." Kandi Bali na Ashera ikagenda ikavuga ikagisoza. Mbibwe aka kantu kamwe: Satani n'inkorera ngo shashu, ariko Imana n'inkorera nzara. Mwaba munyumvise? Ubwo abazindutse bagiye gukorera umwanzi wabo Satani, ubu bacyuye ibyabo, ariko.